Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe udahwema kubana n'umuco wacu TV kamwe na radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Komeza ugire impagarike n'ubugingo. Turi ku itariki ya 13 z'ukwa gatatu 2025 tuje mu makuru yacu yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Sentama wiriwe neza? Mwiriwe neza mushakamba muri amahoro? Turi amahoro rwose turashima Imana. Namwe n'amahoro. Amahoro hiriwe hatumbamye ukuntu. Bona imvura ishaka kugwa ariko ntiyagwa. Yego. Uko byiriwe amahoro turaho. Yego. Hamwe muraho. Natwe nuko. Yego. Ndabona Kabundi bagasita n'abandi barusimbutse b'abarwandofone tuvuga. Barusimbutse ariko shaka kurusimbuka rimwe ubukurikiyeho umushakamba cyane ko ari Kongo. Ubwo abatumvishe neza ibyo tuvuze mu ofisiye bakuru batanu ba FRDC ubwo na polisi bagiye gushyikirizwa ubutabera ngo baburanishwe. Uyu munsi ndakeka urubanza rushobora kuba rwanatangiye. Muri abo ofisiye bakuru twabuzemo Kabundi, twabuzemo abo tumenyereye ku rugamba. Yego. Ngira ngo ushobora no kutubwira amazina yabo niba bari hafi. N'abangaba bo kwa Steve Wembi. Yego. Umunyamakuru Steve Wembi yabanditseho. Yavuze ati procès pour fuite devant le M23 et l'armée rwandaise. Nuko babimenye nyine ibyabo byose babishinja u Rwanda nta bitabo kuri. Iyi soroga izarangirira muri babishinja u Rwanda. Iyi soroga yabo yo gushyiraho u Rwanda urizarangirira muri abo. Urubanza hano aravuga ngo ni urubanza rwo kuba barirutse. Urugamba bari bahanganyeho na M23. Ariko bo bongera ngo n'ingabo z'u Rwanda mwuka byara. 5 officiers supérieurs des FRDC et de la police ont comparu ce jeudi devant la cour militaire. Général-major Alain Gbia, Nitetesia Nzambe, commandant de la 34e région militaire, le commissaire divisionnaire adjoint Ekuka Lipopo Romward, yahoze ari umuyobozi ari Goma, ancien gouverneur intérimaire du Nord Kivu, le général de brigade Yangba Tenedani, conseiller principal du gouverneur militaire du Nord Kivu, en charge de l'ordre public, le général de brigade Papi Lupembe Mobenzo, commandant de la 11e brigade de réaction rapide, le commissaire divisionnaire adjoint Léonard Mukuna Tumba, commissaire provincial de la police du Nord Kivu. Nabo ngabo tubishyize mu kinyarwanda rero ni aba ofisiye batanu. Yego. Aba ofisiye bakuru batanu ba FRDC na police y'igihugu bitabye kuri uyu wa kane imbere y'urukiko rwa gisirikare. Abo ni General Major Alain Gbia, Nitetesia Nzambe wahoze ari komanda w'akarere ka gisirikare ka 34, akaba commissaire divisionnaire adjoint Ekuka Lipopo Romward, ancien gouverneur intérimaire du Nord Kivu. Wa kabiri ni guverineri w'agateganyo wasubiriye nuriya amaze gupfa uyu Kirumwami. Wo akaba yitwa Ekuka, ni komisere, ni umupolisi, komisere wa division witwa Ekuka Lipopo Romward. Hakaba kandi General de brigade Yangba Tenedani yahoze ari umujyanama mukuru wa guverineri wa gisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru, ushinzwe abaturage. Yego.
hakaba nanone general de brigade Papi Lupembe Mobenzo, uyu yahoze ari komanda wa brigade ya 11 itabaraho rukomeye. Hakaba nanone commissaire divisionnaire adjoint Leonard Mukuna Tumba, uyu nguyu ni wa polisi, yari komisere mukuru wa polisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Abo bose rero bitabye Mushakamba. Bagiye kubakatira urwo gupfa. Uko bakatira urwo gupfa kwa kundi babimenyereye. Nabonye ndagoye ifoto wembi. Yego. Nakoresheje ifoto y'uyu witwa Ikuka yisinziriye. Ndasinziriye. Mu rukiko asinziriye. Abanyekongo nibo babyenda gusetsa cyane. Twinjire ku ngingo zacu. Dufite ingingo zigera muri enye. Ingingo ya mbere, SADC yahagaritse SAMIDRC itegeka ko itangira gutaha. Ngo ibi byasohotse bivuye mu nama idasanzwe, biri mu mwanzuro w'inama idasanzwe ihuza abakuru b'ibihugu bya SADC. Ikindi M23 yakoresheje inama kwijwi. Yego. Kwijwi ntabwo ari ijwi ringiri tuvuga rigasohoka, ahubwo ni ku kirwa cy'ijwi. Inarushaho gusatira umujyi wa Pinga muri Walikale. Ingingo ya gatatu, M23 ntirahabwa ubutumire bw'ibiganiro bya Rwanda. Mushakamba ibi biganiro bizaba kuwa kabiri. Yego. Ibi ngibi ngira ngo twabivuzeho ejo mu itangazo, nejo bundi. Ejo bundi nimugoroba nibwo twabivuzeho bose twahise tubivugaho, nejo twabivuzeho badukimutangaza amatariki. Yabo ni itangazo ryasohowe na Presidence ya Angola nk'abamuhuza. Noneho rero ikaba ryaravugaga ko kuri 18 z'uku kwezi, ni kuwa kabiri w'iki cyumweru gitaha, ko Kinshasa, intumwa za Kinshasa n'iza M23 mu buryo butaziguye Mushakamba, kuvuga imbona nkubone, bagomba guhurira mu biganiro by'amahoro. Yego. Ibi rero bya biganiro kugira ngo bizabe, cyari gushidikanya kuko kugira ngo bibe kuri uriya munsi bakabaye baratumiye, ariko urabona ko M23 yagaragaje ko itaratumirwa. Turaza kubibona. Kuba rero itaratumirwa bisobanuye ko biriya biganiro bishobora kutaba. Ushobora kuba ari n'icyuko ari ibyo kuri social media. Kuba barabibonye kuri social media, n'undi wese wabibonye se buriya yakagiyeyo, nanjye najyayo. Gusa guverinoma Angola nayo ikwiye guhindura imikorere ko niyo iri guseba. Yego. Angola niyo iri guseba. Ikindi tuza kuganiraho, General Makenga ntabwo yemera Tshisekedi, amwita ibandi bidakunda igihugu. Cyane rwose. Iyo ni ibandi bidakunda igihugu, bituraza kubibona. Ingingo turi buganireho nizo ngizo, reka tudatinze twinjire muri ya ngingo ya mbere. SADC yahagaritse SAMIDRC itegeka ko itaha. Bimeze bite Mushakamba? Uyu munsi habaye inama ya SADC, byari biteganyijwe ko igomba kuba ihuza abaperezida b'ibihugu benshi, gusa benshi bayitabiriye nubwo hari n'abatitabiriye, ariko icy'ingenzi ni umusaruro wavuyemo. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo wishinga abakumva buzuze. Wishinga umugabo mbwa ibindi babyishyirireho. Baramwisunga mugakubitanwa. Rero igihugu cya Tanzania, igihugu cya Malawi n'igihugu cya Afurika y'Epfo yisunze Tshisekedi. Yego. None byarangiye bakubitanwe na Tshisekedi. Yego. Birangira noneho biba bisanagumye kuba ibisanzwe cyangwa ibyo kuvugwa gake. Yego. Ahubwo byarangiye bicaye bakora inama, nk'uko bicaye bagakora inama bakemeza bati turajya kurwanirira Tshisekedi.
bicaye bakora inama bati noneho se dukora iki. Muri iyo nama bakoze yego byarangiye bemeje ko batsinzwe, bemeza ko basebye, bemeza ko bahagaritse ubwo butumwa, bemeza ko kandi abasirikare babo bafungiwe hariya, nubwo Makenga yavuze ko batari imfungwa, ariko niba haragiye kurwana ukaba utemerewe kurwana, ukaba utemerewe kugenda udasabye uburenganzira uwo waje kurwanya, n'ubundi uri imfungwa. yego Si imfungwa iri inyuma ya giriyaje ifungiwe mu nzu, ahubwo ni imfungwa ifite ibyo ibujijwe n'ibyo yemerewe. yego Ibyo rero birangiye bamaze kubyemeza barasinya. yego Na Kinshasa Kisekedi nawe ahita ashyira hanze itangazo avuga ko abyishimiye kandi ko asaba ko bikorwa vuba. yego Ubwo rero aka Sadeke gashyizweho akadomo n'igisebe cyuye. ariko wasomera itangazo ryabo Mushakamba ko mbona ari inkundi rifungutse, niba ubona bitari bube birebire ndabyihutisha kuko turitinzeho, birimo ubutumwa bwumvikana si ngombwa cyane ko dufite ikiganiro cya Makenga kiri bikubiye mu ngingo zigera muri kanzirebe n'ingingo zigeze muri 19, ariko genda hino unandebera ahantu bavuga iby'umuhanda wa Goma Bukavu. yego asanga bashaka kuzaca Bukavu nubwo ntazi ko mu Ventura izayibemerera. bahaca bajya he? Bataha gusaba ikibuga cy'indege bakanyura i Burundi, bagasaba ikibuga cy'indege cya Kavumu kuko baravuga Kavumu ntacyo baba. Ariko rero nabo bafite imibare itari mizima. Icara mu nama ugategura ibintu utari bubyihe, ufite umuntu ugomba kubisaba utanabimusabye mbere ngo abyemere. Bameze nk'abicaye ku ntebe y'ikinyoma. Ni ikinyoma rwose. Nuko iravuga imyanzuro sinjya mu byo hejuru ku mutwe, ni inama yabaye uyu munsi. Iravuga iti the extraordinary summit of the heads of state and the government of the Southern African Development Community SADC, hereafter called summit, was held on the 13th of March 2025 to deliberate on the security situation in the Democratic Republic of Congo. Ati inama ya SADC yabaye uyu munsi kuri 13 z'ukwezi kwa gatatu 2025 yari igendereye kuganira kuko umutekano umeze mu burasirazuba bwa Congo, hariya muri Congo. Ingingo ya kabiri, summit was officially opened and chaired by His Excellency Dr. Emerson Mnangagwa Dambudzo, President of the Republic of Zimbabwe, in his capacity as the chairperson of SADC. Iyi nama ya SADC yafunguwe kandi inayoborwa na nyakubahwa Emerson Mnangagwa Dambudzo, perezida wa Zimbabwe, akaba ari nawe umuyobozi wa SADC. Summit was attended by the following heads of state and the government of their representatives. Ibi ni ibihugu bavuga byitabiriye nabinyuramo niruka. Si ngombwa ko tubijyamo, ahubwo wakomeza kuvuga. Hari Zimbabwe yari ihagarariwe na perezida wayo, hari Botswana yari ihagarariwe na perezida wayo, hakaba Democratic Republic of Congo yari ihagarariwe na perezida wayo, hakaba Madagascar yari ihagarariwe na perezida wayo, hakaba Mozambique yari ihagarariwe na perezida wayo, sinigomba bavuga amazina, hari Namibia yari ihagarariwe na perezida wayo, hari Afrika y'Epfo yari ihagarariwe na perezida wayo, sinazi ko afite irindi zina burya ngo yitwa Matamela Cyril Ramaphosa.
hakaba United Republic of Tanzania yari ihagarariwe na perezida wayo, hakaba Zambia yari ihagarariwe na perezida wayo, hakaba Lesotho yari ihagarariwe na minisitiri w'intebe, hakaba Eswatini ihagarariwe na minisitiri w'intebe, hakaba Malawi yari ihagarariwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga, hakaba Mauritius, ibirwa bya Maurice yari ihagarariwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane bw'akarere, hakaba Angola yari ihagarariwe na Minister of Home Affairs. Minister of Home Affairs bwenda abantu bari ubutegetsi bw'imbere mu gihugu simbizi byashoboka. Hakaba Seychelles yari ihagarariwe na komisere na komisere wayo, intumwa yayo muri Afurika y'Epfo. Tugakomeza, summit received the latest updates on the security situation in the Eastern DRC and considered the report on the SADC mission in the DRC, mandate from the extraordinary SADC organ Troika Summit, which was held on 6 March 2025. Aha baravuga ko inama yagejejweho uko umutekano wifashe mu burasirazuba bwa Kongo inaganira kuri raporo ya SADC ya SAMIDRC yashyizweho. Raporo ya SADC yakozwe cyangwa yashyizweho mu gihe cya kinama ya Troika. Inama ya Troika ngira ngo urayibuka yabaye ku itariki 6 z'ukwa gatatu, ni mu minsi ishize, ni vuba. Yego. Ikindi cya gatanu, summit expressed in its deepest condolences to the Democratic Republic of Congo, the republics of South Africa and Malawi, and the United Republic of Tanzania, the families of the deceased soldiers who lost their lives while serving under some DRC, and wished those injured a speedy recovery. Ahangaha bihanganishije bya bihugu bifite ingabo hariya, harimo abapfuye baguye ku rugamba. Aha babivuze, bavuze Kongo, bavuze ubwo ni Malawi na Tanzania, bavuze Malawi, bavuze Afurika y'Epfo. Kandi noneho ngo bifuriza n'abakomerekeye ku rugamba, babifuriza gukira vuba. Bajya bavuga n'abaye mu 23 ko nabo n'abanyekongo. Ntabwo bari ngo nabanzi babo. Summit noted with grave concern the continued deterioration of the security situation in the eastern DRC, including the capturing of Goma and Bukavu and the blockage of the main supply routes, making it difficult for humanitarian and aid to flow. Baracyarira umujyi wa Bukavu n'uwa Goma mushaka. Rero ngo inama ngo yagaragaje ko ibabajwe nuko umutekano ukomeje sinzi ko navuga ko hazaharira cyangwa kwangirika cyangwa kugira gutera imbibyo. Kandi noneho ngo hakaba hari nuko inzira zose zagiye zifatwa, kandi ngo babazwa n'ifatwa rya Goma na Bukavu. Bityo ngo inzira zijyana ubufasha ku babukeneye zikaba zifunze. Karindwi, summit commended the troops
for their selfless act, unity, diligence, resilience shown since the beginning of the mission. Ahangaha muri make ni uko nyine ngo bashimiye ingabo, bazishimiye ko umuhate zagaragaje muri misiyo yazo. Umuhate zagaragaje muri misiyo yazo kandi zaranatsinzwe mushakamba, izindi zikahagwa, izindi zikanatwita. zatwitse zo ni abatwitse bo twabashima. Bongereye umubare w'abakomando. Umunane, summit called to the protection and the free movement of civilians seeking safety and for all parties to uphold international humanitarian principles, stop attacks on civilians, infrastructure and guarantee unhindered humanitarian access. Ahangaha baravuga ko inama yahamagariye kurinda ndetse no kureka ubwisanzure bw'abasivili aho bagenda bashaka aho babona umutekano. Ikaba rero ibisaba impande zose zirwana, ikazisaba no korohereza abatanga ubufasha, igahagarika kugaba ibitero ku basivile no ku bikorwa remezo byabo, noneho bakanorohereza abatanga ubufasha kugera ku bo babuha. Icyenda, summit noted the increasing humanitarian needs in the DRC and called on the international community, including the United Nations and the African Union, to provide humanitarian assistance to the people of the DRC. Inama yagaragaje ko hari abakeneye ubufasha hariya muri Congo. Ihamagarira rero imiryango mpuzamahanga nka Loni, ubumwe bwa Afurika, gufasha abakeneye ubufasha muri Congo. Terminated the mandate of Mushakamba. Summit terminated the mandate of some DRC and directed the commencement of a phased withdrawal of some DRC troops from the DRC. Inama yemeje gushyiraho umusozo cyangwa gushyiraho akadomo cyangwa kurangiza ubutumwa bwa SAMI DRC muri Congo. Inategeka ko hatangirwa ingabo za SAMI DRC zitangira kuva muri Congo zikavayo mu buryo bise phased, mu byiciro. Ukuvayo mu byiciro. Yego. Ubwo hari abazabanza, hari abazakurikira, hari n'abazahereza. 11. Summit emphasized its dedication to addressing the ongoing conflict in the DRC and reaffirmed its commitment to support interventions aimed at bringing lasting peace and security in the Eastern DRC in line with SADC Mutual Defense Pact of 2003. Ariko akatima ntikaravayo ntango kashirayo hari Mushakamba niyo kataba kure hari hamwe bagomba kugira ikintu cyitwa kwihagararaho. Hano baravuga ngo inama yemeje ko ifite ubwitange mu gukemura ibibazo biri muri Congo
yongera kwemeza ko yiyemeje gushyigikira ubutumwa ubwo ari bwo bwose bugambiriye kugarura amahoro arambye, mbese nk'uko ngo byemezwa n'ubwumvikane bwa SADC, ibihugu nk'uko bimeze mu masezerano ya SADC yo muri 2003. Yego. Urumva ko agatima karacyariyo, ntikabura, karacyariyo, ntabwo baravayo mushakamba ngo baveho neza. bapfa kubigoma gusa. Reka dukomeze, twari kuri 11, reka tujye kuri 12. Summit reaffirmed its unwavering commitment to continue supporting the DRC in its pursuit of safeguarding its independence, sovereignty, and territorial integrity, as well as sustainable peace, security, and development. Ngo inama yemeje ko yongeye kwemeza ko ifite ubwitange bwo gukomeza gushyigikira Kongo mu gukomeza gushakisha umutekano wayo, kurinda ubwigenge bwayo, ubusugire bwayo, ndetse ubusugire bw'igihugu n'amahoro arambye, umutekano n'iterambere. Kajya kuri 13. Yego. SADC reiterated the need for a political and a diplomatic solution with all parties, including state, non-state parties, military and non-military, in the Eastern DRC for the restoration of peace, security, and tranquility in the country. Inama ngo yemeje ko hagikenewe igisubizo cya politike na diplomasi ku mpande zose, yaba uruhande rwa leta n'urutaro rwa leta, uruhande rwa gisirikare n'urutaro rwa gisirikare mu burasirazuba bwa Kongo, kugira ngo hagarurwe amahoro, umutekano n'umutuzo mu gihugu. 14. Summit further reiterated the decision from the joint summit of the East African Community, EAC, and SADC to match the Rwanda and Nairobi process and inclusion of more facilitators to enhance the peace building process. Bongeye gushyigikira icyifuzo cyatanzwe na ya nama ihuriweho ya EAC na SADC, cyari icyifuzo cyo guhuza ibiganiro bya Rwanda n'iby'i Nairobi. Bongeye kugisubiraho, noneho ubwo bakavuga bati bahuzwe noneho kugira ngo bazagere ku mahoro, mu nzira y'amahoro. 15. Summit welcomed the United Nations Security Council 2773 resolution, which gives the guidance for a long-lasting solution while supporting the regional efforts by AU, East African Community, Economic Community of Central Africa States, International Conference on the Great Lakes region, and SADC in convening high-level meetings and the efforts under Rwanda and Nairobi mediation processes, as well as efforts by the United Nations Security
general restore peace and security in Eastern DRC. Inama yakiriye neza igitekerezo cy'akanama k'umuryango w'abibumbye, umwanzuro w'ibihumbi 2773 utanga umuyoboro wiganisha ku mahoro arambye mu rwego rwo gushyigikira ibikorwa by'akarere, by'imiryango y'akarere, harimo ubumwe bwa Afurika, harimo EAC, harimo icyitwa ECAS, harimo icyitwa ICGLR ndetse na SADC, mu gushyiraho inama zo mu rwego rwo hejuru no gushyiraho imbaraga zo guhuza Rwanda na Nairobi. N'iki kindi n'imbaraga z'umuryango z'ubunyamabanga bukuru bw'umuryango w'abibumbye, akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye mu kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. 16 tugiye gusoza mushakamba. Yego. Summit acknowledged the expression of gratitude from the Excellency Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, President of the Republic of the Democratic Republic of Congo, for SADC's continued support to address the security challenges facing the DRC. Inama rero yemeje kandi yemera iha agaciro kuba Tshisekedi ashimira kuba SADC yakomeza igashyigikira inzira y'amahoro mu burasirazuba bwa Kongo. 17 ndebe nyanganira gake. Yego. 17 Summit commended Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania and the chairperson of the SADC organ, for her leadership and spearheading regional peace and security matters in the SADC region. Angahe inama yashimiye Samia Suluhu, Perezida wa Tanzania, ku ruhare rw'inyuze muri SADC nka Perezida n'umuyobozi wa SADC. Umuyobozi wa SADC mu by'umutekano. 18 rero Summit thanked the chairperson of SADC, His Excellency Dr. Emerson Dambuzo Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe, for convening the extraordinary SADC Summit and for his leadership in promoting regional cooperation towards the attainment of peace, security and stability in the SADC region. Inama yashimiye kandi umuyobozi wa SADC, Perezida wa Zimbabwe Mnangagwa Emerson, ku bwitange bwe mu guteza imbere ubufatanye bugamije kugera ku mahoro, umutekano n'umutuzo muri SADC, mu karere ka SADC. 19 rero nayo ya nyuma. The SADC chairperson expressed gratitude to the heads of states and the government for attending the virtual summit and
for their commitment to cooperate on the region's agenda. Done on 13th March 2025, Harare, Republic of Zimbabwe. Nuvuga iya 19 bashimiye perezida wa SADC Emmerson Mnangagwa bashimiye bose kuba bitabiriye iriya nama, kandi ni inama yabaye mushakamba kure hakoreshejwe ikoranabuhanga. Yego cyangwa nibyo rero ubonye ko harimo umwanzuro mushakamba, umwanzuro urangiza ushira akadomo ku butumwa bwa SAMIDRC. Ubundi birani byo byari bikenewe, ibindi nta n'ibyo twitayeho. Uriya mwanzuro umwe, ibindi byose byabo birabareba, bazabikore cyangwa babireke, pfa kuba SADC itashye. Yego. Ubwo rero naho tugeze mushakamba, ese igenda rya SAMIDRC urarivugaho iki? Makunguru ziratashye. Nuko bivuze se? Nuko rwose birahagije, baje abanyekongo bishima ngo bagiye gukubita M23, none bagaragaje ko ubugabo atari ubutumbi. Yego. Ubwo rero nta bindi nakongeraho. Yego. Reka noneho twikomereze tujye ku ngingo ya kabiri. M23 yakoresheje inama ku ijwi inarushaho gusatira umujyi wa Pinga muri Walikale. Ibyo bimeze kuva M23 yafata Bukavu, abantu bibazaga ku ijwi uko byifashe, ariko hari zimwe muri Wazalendo, aba FARDC n'abarundi barahungiye. Yego. M23 wakoze operasiyo yo kujya kubakurayo, bamwe bamanika amaboko. Yego. Ubundi jyayo irahagenzura, iganiriza abaturage uyu munsi. Ubundi wafashe Bukavu, ijwi biba byarangiye. Ko nta waguma ku ijwi wenyine ari umusirikare. Abagomba kwiripotinga. Rero iki kigwa nacyo cyageze mu maboko ya M23, ni teritwara noneho by'umwihariko, n'indi teritwara M23 yigaragajemo. Yego. Naho ku by'imirwano ya Pinga, nahoze mbona bavuga ngo M23 za Kasheberi n'ahandi yahafashe. Yego. Kitwa actualité niyo nabonye bivuga. Kasheberi yafashwe n'ibindi bice, ati M23 yafunguye urugamba cyangwa se iri mu nzira igana teritwara ya Walikale. Yego. Nibyo rwose kwiye kujyayo, ariko nanone amakuru aremeza ko Wazalendo zari Pinga zatangiye guhunga zisiga ikibuga cy'indege zinagenda zitaha. Zijya ubwo zitaha he? Ubwo ni uguhunga nyine, no kwirukanka batorongera bagana teritwari cyangwa indi nzira babona yabafasha guhunga, kuko aba nabanze kwiyunga na M23 bagomba guhunga hakiri kare. Amakuru akemeza ko bari guhunga hakiri kare kugira ngo M23 itazabasanga hari ikabakubitira mwari amashyamba, ko bazi ko inzira ibakura hari itoroshye, bari guhitamo kugenda inzira z'ikigendwa. Nibyo byumve n'ukuri, inzira zariya ziragoye mushakamba. Ziragoye pe. Yego. Ubwo kwijwi, abatazi kwijwi twababwira kwijwi hariho. Yego. Ni ikirwa kinini cyane kiri mu kiyaga cya Kivu. Ni nacyo kigwa kinini cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite. Yego. Ikirwa kinini cyane ariko nituvuga ngo ni kinini tubyumve ko ari kinini. Ni hariya muri kiriya kiyaga mo hagati, yuve Bukavu ujya Igoma cyangwa uve Igoma ujya Bukavu banyuze inzira y'amazi, hariya niho ubona, niho ugera aho ngaho kwijwi. Rero aho kuva M23 AFC ifashe Goma ikamanuka igafata za Karehe, ikamanuka igafata Kavumu, aho ngaho ni ahantu hagenda hakikira inkombe za kiriya kiyaga cya Kivu. Ikamanuka igafata Bukavu, ikafata umupaka wa Rusizi, kumanuka kugera za Kamanyura n'ahandi. Uvuga hariya muri kiriya kirwa hari hasigaye hagati. Yego. Abantu rero bajyaga bibaza ngo hasigaye mu maboko yandi.
ubwo rero birumvikana niba bahakoresheje inama ubwo harafashwe naho abantu babyumve neza cyane rwose. yego ngira ngo andi makuru umunsi hagaragaye video ya Zawazalendo twavugaga zirambika intwaro zirambika intwaro zakirwa na M23 ngo weka siraci abashaka video baze kutubwira mu gikari turazira. yego twikomereze twakomeza tukareba ingingo ya gatatu. yego M23 ntirahabwa ubutumire bw'ibiganiro bya Rwanda bizayihuza na Kinshasa. ni itangazo M23 yashyize hanze yego igaragaza ko yishimiye ibyakozwe na Angola kuba iri gutegura ibiganiro. yego ariko nanone ivuga ko hari ibintu bidasobanutse bihari. icya mbere bavugaga bati dushingiye ukuntu Kisekedi n'abakozi be bagiye batangaza ko batazigera baganira na M23, Kinshasa ikwiye kubigaragaza ku mugaragaro ko yego yemeye kuganira na M23. ati cya kabiri nubwo turi mu baganira yego babibonye kuri social media yego ntabwo mwigeze muduha ubutumire bwemewe. yego icyo nacyo biri mu byo basabye Angola. yego ubwo rero ibindi ni ukubabwira bagashyira umucyo ku bijyanye n'ibyemejwe n'inama ya SADC na EAC. yego ivuga ku bijyanye no guhagarika intambara ndetse no kwemeza agahenge. yego babishyireho akadomo kuko icyo hano navuga basobanuye ntabwo bashaka kuzajya mu biganiro ngo ariko nanone bongere baterwe. yego impamvu aka kantu bashobora kuba bagashizemo yego ubwo Kinshasa bajyaga mu biganiro bya Nairobi niba ubyibuka. ndabyibuka sigatera M23 yarangiza akaba ari irega ko iri mu makosa ko ariyo yateye. nuko nguko byimeze. yego ngira ngo nta yindi ngingo irimo ariko iyi ngingo byari ngombwa cyane ko abantu benshi bari banafite amakenga kuri ibi biganiro bavuga ati aba ari umutego ariko ubundi ibiganiro twavuga ko bitanahari kubera ko bamwe mu bagenerwabikorwa babyo ntibatumiwe. ubwo rero sinzi niba bazabwira M23 ngo ntiyitabiriye cyangwa bavuga ngo yitabire itahawe ubutumire bwemewe. yego ndetse n'iriya tariki ntihagakwiye kwemezwa bagakwiye kubanza kuvugisha M23 bakumva niba iri tayari kuboneka kuri iyo tariki. yego cyane rwose. yego aha twatambuka niba ntacyo wongeraho. icyo nongeraho ni uko niba byarateguwe ngira ngo biriya ntabwo ari ibintu bitegurwa noneho batumira abantu ikubagaho mu bintu by'ako kanya abatungure ahubwo bakwiriye kubikora bakabikora mbere abantu bakabona n'igihe cyo kwitegura kuko hariya ntabwo aba ari urugendo gusa ni ibiganiro kandi mu biganiro buri umwe agira ibyo azana noneho bakabaye babaha umwanya wo kwitegura bakamenya ngo ndajyana ibi twazi ibi kugira ngo ibiganiro bizagende neza. naho ubundi bashobora kugerayo wagerayo kubaza ibi ugasanga ntabyo wazanye utinsubiye inyuma kubishaka ugasanga ibiganiro birimo biradindira. bakabaye rero babaha ubutumire hakiri kare bakababwira ni uko bizagenda noneho umuntu akamenya ibyo yitwaza. cyane rwose ndumva ari ibyo ngibyo nicyo nakongeraho. ikindi Angola rero ikwiriye kubikora neza ikanavanaho na rwa rujijo. hari urujijo ruriho ibihuha by'abantu ngo uzajya hazafatwa ibyo nabyo biba bikwiriye gushyirwaho umucyo rwose. noneho hakabaho burya hari akantu njya nkunda kuri radiyo Rwanda baravuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. bagaha abantu amakuru yose cyane. kugira ngo twajya ku ngingo ikurikira. yego Sultani Makenga generali. yego umugaba mukuru w'ingabo za AFC M23.
Mushakamba ahangaha ndagira ngo nimvuga ngo AFC M23 ari umuntu uherutse kunkorera bimwe bita gucarenginga ngo bavuga AFC, ndagira ngo mbonireho kumubwira ngo ambwira ngo bavuga AFC M23 ngo ntabwo bavuga AFC M23, ariko ndagira ngo kubwire ko na AFC M23 ivugwa niyo ushaka kuvuga ishami rya gisirikare rya AFC M23. Nk'uko bivuze nabanza asobanukirwe yego ko cyangwa asobanukirwe icyo bivuga. yego imwe ni Alliance Fleuve Congo, indi ni Armée Révolutionnaire Congolaise. Alliance ni ihuriro ry'imitwe ya politike n'iya gisirikare. yego kuba AFC bayihuza na M23, kuko M23 ari wo mutwe w'imfura cyangwa ufite imbaraga kurusha mu yindi yose, uri freedom, ufite igisirikare, ufite igisirikare gikomeye, n'abandi baragifite nka twirwanaho n'abandi, ariko M23 ni igisirikare gikomeye. yego kinarimo n'abasirikare benshi, gifite abasirikare benshi kandi kiri ku rundi rwego. Kubw'iyo mpamvu rero, kuko AFC yisunze M23 nk'umutwe wa politike n'umutwe wa gisirikare, igakorera aho M23 yafashe, byari ngombwa ko igenda iba nkaho M23 domina muri AFC. ubwo rero ndibuka uwo muntu asobanukiwe, arasobanukiwe. yego. tujye kuri iyo nyandiko ndende y'ikiganiro tunyuramo twihuta. yego ikiganiro General Makenga yagiranye n'umwe mu bagabo, uwo mugabo yabaye umusenateri mu Bubiligi igihe kinini. yego ndetse anaba umunyamabanga, ndumva ari umunyamabanga wa Médecins Sans Frontières cyangwa se abaganga batagira umupaka. yego bamwita Alain de Stex cyangwa de Steg, ibintu nk'ibyo. yego reka dukomeze rero twumve iki kiganiro, ngira ngo kiri mu gifaransa, turagerageza kugenda tugisobanura no mu kinyarwanda. Sultan Makenga yagize ati Tshisekedi etembandi. ibyo byo ngira ngo birumvikana nubwo umuntu yaba atazi igifaransa cyane. yego atabwo ibyo ari byo, kuko Tshisekedi ari umubandi. yavuze ko Tshisekedi ari umubandi, ariko ubwo ari bunabisobanure turaza kumva mpamvu ki amwita umubandi. turabyumva muri iki kiganiro cye. yego notre combat est pour notre survie et pour le Congo. ati intambara yacu ni intambara yo kugira ngo tubeho, kandi ikaba n'intambara ya Congo. noneho entretien avec Alain de Stex, ni ikiganiro na Alain de Stex. Le général Sultan Makenga, chef militaire du M23, n'accorde pas d'interview. General Sultan Makenga, umuyobozi wa gisirikare wa M23 M23, ngo ntabwo ajya atanga ikiganiro. Birazwi ko adakunda kuganira rwose. Il a fait une exception. nyine ngo akora ibidasanzwe, yakoze ibidasanzwe. ni ukuvuga nyine aho yabereye adatanga ikiganiro, ahangaha yatanze ikiganiro bitandukanye n'ibisanzwe bamuzi. umuntu wese ubundi uhaye ikiganiro Makenga ubwo aba yamamaye, yitwa undi muntu cyane. ariko nta basirikare bose, ubundi nta basirikare bahora muri social media usibye abakongomani. yakomeje il me reçoit dans une villa transformée en quartier général bien gardé. anyakiriye mu nzu yahinduwe ubuyobozi bukuru, icyicaro gikuru, kandi harinzwe neza. yego devant l'entrée, plusieurs véhicules sont encore marqués du sigle des FARDC, les forces armées les forces armées de la République démocratique du Congo. Un petit échantillon de ce que nous avons pris à l'ennemi, dit-il avec un sourire.
aho yamwakiriye rero ngo imbere y'iyo nzu bahinduye icyicaro gikuru yego ngo hagaragaraga imodoka zanditseho FRDC hagaragaraga imodoka zanditseho FRDC zimwe banyaze bafashe zanditseho FRDC wagira ngo ni za FRDC koko narangije ngo aramubwira amwenyura ngo amubwira amwenyura ko ari nk'icyitegererezo cy'umunyago bavanye kuri FRDC. Un appareil radio grésille en permanence et 3 téléphones sont posés devant lui. Ati iradiyo appareil radio ni ukuvuga ni ya radio y'itumanaho iyo bita icyombo yego ati buri kanya kirakorora buri kanya kigakorora kandi imbere ye harambitse amatelefone 3. umugabo azi kubara inkuru ya buri kantu kose arakabara. Il ne cesse de sonner. Izo telefone ntizirekera aho guhamagara buri kanya ziba zihamagara ziriga nyine kuba zihamagayeho. Le général regarde qui appelle mais ne s'éloignera qu'un bref instant en s'excusant pour prendre un des appels. Ariko uko telefone zahamagaraga ngo General Sultan Makenga ngo yamubwiye ati nihanganira kuri telefone imwe yaragiye kwitaba ngo ajya ku ruhande gato yamubwiye ati nihanganira ajya kwitaba iyo telefone. Ubwo ko umugabo azi kubara inkuru koko cyane. Noneho dukomeze. Yego. En revenant, il me parle d'attaque en cours sur les lignes de front au nord et à l'ouest. Ngo agarutse yanganiriye ku bijyanye n'ibitero ku mirongo y'urugamba yo mu majyaruguru ndetse no mu burengerazuba. Yego. Ngo l'homme a tout du militaire professionnel. Ngo ibya gisirikare byose by'ubunyamwuga arabifite. Iby'umusirikare w'umunyamwuga byose arabifite. Ibyo asabwa byose arabyujuje. Ndetse umusirikare w'umunyamwuga ibyo agomba kuba yujuje byose arabifite. Urabona ko amwemera mushakamba cyane. Ariko umuzungu nabo banza yarabaye umusirikare. Nubwo yararyohewe. Noneho agakomeza ati autour de lui tout respire rigueur et organisation. Ati ibintu byose biba bimuzengurutse buri kantu kaba kari mu mwanya wako. Pas de doute, nous sommes devant le chef d'une armée disciplinée qui a mis en déroute à Goma et à Bukavu des forces coalisées 5 à 10 fois supérieures en nombre et en armement. Nta gushidikanya turi imbere y'umutware y'umugaba mukuru w'ingabo zifite ikinyabupfura zifite disipurine zatsinze haba i Goma n'i Bukavu. Ihuriro ry'ingabo riba ku by'inshuro 5 cyangwa 10 haba mu mubare w'abarwanyi cyangwa mu mubare w'ibikoresho. Yego. Urumva uyu muzungu uko bivuga ati turi imbere twicaye imbere ko arimo aganira n'umuyobozi w'igisirikare ufite disipurine cyatsinze ingabo barwanaga ziba ku by'inshuro 5 cyangwa 10 haba mu mubare w'abarwanyi cyangwa mu mubare w'ibikoresho. Ukomeze. Yego. Alain de Stex après avoir pris Goma, noneho uriya muzungu aramubaza ati après avoir pris Goma et Bukavu, comptez-vous poursuivre l'offensive militaire et aller jusqu'à Kinshasa? Ndetse nyuma yo gufata Goma na Bukavu murateganya gukomeza kurwana kurinda mugeze i Kinshasa?
General Sultan Makenga aramusubiza ati non, sauf si nous sommes menacés. Ati oya kereka batugabyeho ibitero. Kereka batugabyeho ibitero. Yego. Ngira ngo wahumvise. Nous luttons pour notre survie. Il faut bien comprendre que nous avons les armes parce que nous étions menacés d'extermination. Nous n'allions pas nous laisser exterminer sans réagir. C'est dommage que le monde extérieur refuse de voir cela. Ati turwanirira kubaho. Mukwiriye kumva ko twafashe intwaro kugira ngo kuko twari tumerewe nabi bashaka kuturimbura. Ntabwo twagombaga kureka abatwica ngo baturangize twipfumbase. Byababaje ariko kuko isi itajya ibyemera itajya iryumva. Vous avez vu hier vous-même en Touro, dans le Massissi, comment un village a été brûlé uniquement parce qu'il était peuplé par principalement des Tutsis. On doit dépasser cette idéologie génocidaire de la haine et favoriser la réconciliation. Ati umuzungu ngira ngo yarakubanutse ku nturo. Noneho ahangaha Makenga aramubwiye ati ngira ngo wowe wariboneye wowe ubwawe ku nturo byahabaye. Ahantu umusozi waratwitswe, urusisiro ruratwikwa rurarangira, bahahora ko hatuwe cyane cyane n'Abatutsi. Tugomba rero kurenga iyo ngengabitekerezo ishingiye ku moko, urwo rwango tukimakaza ubwiyunge. Yego. Noneho uyu aramubaza ati, umuzungu aramubaza ati, pourquoi alors pris Goma et Bukavu? Ese kubera iki mwafashe Goma na Bukavu? Sultan Makenga ati, ce n'était pas dans nos objectifs, mais depuis Goma, les FARDC et les autres forces pilonnaient nos positions et les populations civiles sous notre contrôle. Nous ne pouvions plus les tolérer. Puis, les FARDC et les forces burundaises se regroupaient à partir de Bukavu et recevaient des approvisionnements à partir de l'aéroport de Kavumu. Nous avons donc dû prendre Bukavu pour éliminer cette menace. Les FARDC continuent à nous attaquer avec des drones à partir de Kisangani. Yarasubije ati ntabwo byari ku bushake bwacu cyangwa mu ntego zacu gufata Goma. FARDC ingabo za Congo n'abandi bafatanya barasaga amabombe ku birindiro byacu no ku baturage b'abasivile bari ku butaka turinze. Ntabwo rero twari kwihanganira ibyo ngibyo. Hanyuma FARDC n'ingabo z'u Burundi batangiye kwisuganya, bakisuganiriza Bukavu, bakakira ibikoresho bakabyakirira ku kibuga cy'indege cya Kavumu. Byabaye ngombwa rero ko dufata Bukavu kugira ngo tuvaneho ubwo bushobozi bwabo bwo kudutera. FARDC rero bakomeje kudutera bakoresheje indege zitagira abapilote zitwa drone baturutse Kisangani. Noneho umuzungu aramubaza ati kama zamure neza. Umuzungu aramubaza ati comment expliquez-vous votre victoire militaire face à des forces bien supérieures en nombre et en moyens? Ese wasobanura gute ko muhora mutsinda ziriya ngabo zibarusha ibikoresho zikabaruta n'umubare? Sultan Makenga, c'est grave, puis il reprend sans aucun signe de triomphe.
triomphalisme yarabanje araceceka ariyumvira noneho afata ijambo nta kwiyemera ko babatsinze adashyizemo ibintu byo kwiyemera yego arongera afata ijambo aramubwira ati nous avons une cause à défendre et nos militaires sont déterminés. En plus, nous n'avons pas d'autre option. C'est la victoire ou la disparition. Nos adversaires ne sont pas dans cette situation. Contrairement aux FARDC, nos militaires ne touchent pas de sol. Ils se battent par conviction et patriotisme avec détermination. Oui aux négociations. Ahangaha yarasubije ati nta yindi mpamvu turwanya yindi abasirikare bacu bafite ukwiyemeza hejuru y'ibyo nta bundi nta yandi mahitamo dufite yego tugomba gutsinda cyangwa tugashira ati abanzi bacu ntabwo bo bimeze bityo binyuranye na FARDC abasirikare bacu nta mafaranga bahembwa barwana kuko bafite uwo mutima wo kurwana babyiyemeje kandi banakunda igihugu noneho bakavuga ngo w'iyo negociation ni ukuvuga ko bemera kuba baganira yego reka turebe bimeze bite uko bemera kuba baganira iyo negociation ndebe byari bisimbutse bibaho ego noneho umuzungu aramubaza ati un communiqué de la présidence angolaise qui assure la présidence de l'Union africaine propose un dialogue direct entre vous et Kinshasa. Allez-vous négocier? Itangazo riturutse muri perezidansi ya Angola muri perezidansi ya Angola kandi perezida wa Angola akaba ari perezida w'ubumwe bwa Afurika riravuga ko mushobora kujya mu biganiro by'imbonankubone na Kinshasa. Ese muzabyemera muzajya muri ibyo biganiro? Sultan Makenga: bien sûr, nous voulons négocier, mais à ce stade, nous avons seulement pris connaissance de la position de l'Angola, mais nous n'avons encore rien entendu de Kinshasa. Ahangaha yarasubiza tuzabijyamo turashaka kuganira turashaka ibiganiro ariko kugeza ubu twamenye gusa icyo Angola ibivugaho ariko ntacyo turumva kijyanye n'ibya Kinshasa turamenya icyo Kinshasa ibitekerezaho noneho uyu muzungu hano hari amagambo ari mu dukubo avuga ati ade ni mpine nari amazina y'uriya muzungu yego le soir de cet entretien Kinshasa a pris ni ukuvuga baganira umugoroba baganiriyeho le soir de cet entretien Kinshasa a pris acte et la présidence angolaise annonce le début des négociations le 18 mars. Ati muri uwo mugoroba baganiraga nicyo bivuga Kinshasa nibwo yamenye ko ibiganiro biteganyijwe ku itariki 18. Umuzungu noneho arabaza ati il reste de centaines de militaires sud-africains, malawites et tanzaniens de fait cantonnés dans leur base à Goma et aux alentours. Sont-ils vos prisonniers? aramubajije ikibazo natwe twibaza Mushakamba n'abandi benshi aramubajije ati hari abasirikare 100 ba Afurika y'Epfo, aba Malawi, aba Tanzania batsinzwe bari muri Goma no mu nkengero zabo mbese ni imfungwa z'intambara zanyu? Sultan Makenga arasubiza ati ils peuvent circuler librement mais sans armes.
ati bashobora gutembera ntawe bashyizeho igitutu ntawe ubabujije atari ko bagatembera nta ntwaro bitwaje. Nous les laissons s'approvisionner, nous souhaitons qu'ils rentrent chez eux et ils sont libres de partir quand ils veulent. Turabareka bagatembera, turabareka bakajya guhaha ibyo bakeneye, turifuza ko bataha iwabo kandi noneho bafite ubwo burenganzira bwabo bwo gutaha igihe bashakiye. Noneho ahangaha hakurikiyeho yamubajije kuri ba bazungu ba bandi batashye ba bandi b'abacanshuro. Yego. Aramubaza ati et la présence des mercenaires romains aux côtés des FARDC? Ese ku bijyanye n'abacanshuro bo muri Romania, n'abacanshuro bo muri Romania bari hariya barwana ku ruhande rwa FARDC bite? Sultani Makenga ati c'est injuste de venir d'Europe chez nous pour tuer les gens qui défendent leurs droits. Le monde devrait être choqué, mais apparemment ce n'est pas le cas. Amubwira ati nta injuste, ikintu injuste, umuntu injuste ni umuntu ukora ibintu bitajyanye n'ukuri, nko kurenganya. Yego. Ni akarengane, ni akarengane kubona umuntu ava i Burayi akaza hano iwacu akica abantu barwanira uburenganzira bwabo. Sorry. Akica abantu barwanira uburenganzira bwabo. Isi yari ikwiriye kubabazwa n'ibyo bintu, ariko ikigaragara ntabwo ariko bimeze. Noneho uriya muzungu aramubaza ati il y a aussi des centaines de FARDC réfugiés dans les bases de la MONUSCO, la force onusienne. Hari n'ingabo za FARDC zahungiye muri MONUSCO. Sultani Makenga aramusubiza ati la MONUSCO nous a parlé de 2000 FARDC après leur défaite. MONUSCO yatubwiye ko mu kigo cyayo hahungiyemo FARDC bagera ku 2,000 nyuma yo gutsindwa kwabo. Aujourd'hui ils disent 1200. Ubu ngubu baravuga ko ari 1,200. Où sont partis les 800 autres? Ese abo bandi 800 bagiye he? Les FARDC, les Wazalendo, milices ethniques armées par Kinshasa, et les FDLR issus des génocidaires de 1994 au Rwanda, qui se sont cachés parmi la population, constituent une source de sécurité pour la ville. Ahangaha urabona ko MONUSCO yababwiye ko ifite 2,000. Noneho ubu ngubu isigaye babwira ngo ifite 1,200. Noneho Sultani Makenga generale akibaza ati ese 800 bagiye? Agakomeza ati FARDC, Wazalendo bakaba ari imitwe yitwaje intwaro ishingiye ku moko ishyigikira Kinshasa y'abanyekongo. Akavuga ati les FDLR, aba FDLR ni abajenosideri bo b'94 bakoze jenoside mu Rwanda. Ati abo bose bihishe mu baturage kandi ni isoko y'umutekano muke muri uyu mujyi. Umuzungu aramubaza ati que s'est-il passé à l'hôpital Heal Africa? Vos forces ont été accusées d'avoir enlevé des blessés. Tese kuri hopitale yitwa Heal Africa byagenze bite? Ingabo zanyu bazirega kuba zarashimuse inkomere. Reka twumve. Sultani Makenga arasubiza ati des ex-FARDC se faisaient passer pour des faux malades et des gardes malades. On a trouvé 14 armes là-bas. Ce sont des membres du personnel de l'hôpital qui nous ont alertés sur cette situation. Nous avons arrêté ceux qui n'avaient pas à être à l'hôpital
il y a dans tous les hôpitaux de la ville des blessés, des FRDC, et nous ne nous en prenons pas à eux, vous pouvez les vérifier. Ati abahoze ari FRDC biyitaga abarwayi kandi atari abarwayi, uranyumva? Yego. Ati hari abahoze ari aba FRDC biyitaga abarwayi kandi atari abarwayi, twafasheyo imbunda 14, ibaza imbunda 14 mu bitaro Mushakamba. Ati abakozi bo mu bitaro nibo batubwiye icyo kibazo, bamaze gutubwira icyo kibazo tujyayo, niko gufata bari abantu n'ibi bikoresho byose bya gisirikare. Twafashe abari kwa muganga ku bitaro bose batagakwiriye kubayo, badafite impamvu yo kubayo. Yego. Bamwe bitaga abarwayi kandi atari abarwayi, abandi bakita abarwaza kandi mu by'ukuri batarwaje. Mu bitaro byose by'ahangaha muri uyu mujyi hawuzemo ba FRDC, ariko barimo bavurirwayo kuko ntacyo tujya tubatwara, nawe ugereyo urebe. Noneho umuzungu mu dukubo agashyiramo amagambo ye avuga ngo en visant l'hôpital provincial du Nord Kivu, j'ai pu en visitant l'hôpital provincial du Nord Kivu, j'ai pu constater la présence de nombreux blessés des FRDC. Ceux avec qui j'ai parlé m'ont affirmé ne pas se sentir en insécurité. Umuzungu ngira ngo arabisobanura ko hari ibitaro by'intara, ibitaro by'intara ya Nord Kivu yasuye. Yego. Asangamo inkomere z'aba FRDC bavurwa. Noneho ubwo akivugira ati jyewe narabaganirije, bananyibwiriye ko bumva umutekano wabo bawufite, nta kibazo bafite. Ni ukuvuga rero n'ibyo kwimuta abarwayi ni ibihimbano. Twakomeza. Yego. Umuzungu aramubaza ati que pensez-vous du président Félix Tshisekedi? Sultan Makenga aramusubiza ati il n'a pas l'amour du pays, c'est un bandit. Ntabwo akunda igihugu, ni umubandi. Yego. Umuzungu aramubaza gisobanuye ariko wabivugira hamwe. Ikihe? Ikibazo wakibuza. Ikibazo yaramubajije ati uratekereza iki kuri Perezida Tshisekedi? Undi aramubwira ati uriya ntabwo akunda igihugu, ni umubandi. Yego, ni umujura, ni ibandi. Noneho umuzungu aramubaza ati il est devenu ou il était de son élection? Twese kuba ibandi yabaye ryo nyuma cyangwa n'igihe cyo kumutora yari ryo? Ahangaha birasekeje Mushakamba. Sultan Makenga aramubwira ati ibintu bisekeje, ikiganiro cyari kiryoshye cyane. Sultan Makenga aramusubiza ati je pense qu'il l'a toujours été. Ndakeka ko yamye ari ibandi, yabayeho ari ibandi, nta gihe atabaye ibandi. Noneho ahangaha inkuru ngira ngo irarangiye. Propos recueillis par Alain de Sex à Goma, Democratic Republic of Congo, le 12 mars 2025, la suite donnée sur la présence de la MONUSCO, la réouverture de l'aéroport de Goma, le Rwanda et rémunéré les FDLR. Ahangaha bashoje ikiganiro, ntabwo ari kugisoza Mushakamba, baragisubitse. Yego. Bavuga ko gishobora gukomeza uyu munsi, kugira ngo turaza gushaka igikurikiyeho. Yego. Igikurikiyeho wenda twazakigeza ku bakunzi yacu mu makuru yacu y'ubutaha, haba ejo twazakibagezaho, cyangwa n'uyu munsi tukibonye twaza kongera kugikoraho, tugakora ku gikurikiraho. ahangaha igikurikira rero, iki kiganiro cyabaye ejo kuri 12, basubika bavuga ko bongera kuganira uyu munsi ibyo bagomba kuganiraho, niba baganiriye ibyo baganiriyeho, niba bataganiriye ibyo bagomba kuganiraho. Bagomba kuganira kuba MONUSCO iri hariya, bakaganira ku kongera gufungura ikibuga cy'indege cya Goma. Yego.
bakaganira ku Rwanda, bakaganira ku bijyanye n'amabuye y'agaciro, bakaganira no ku amabuye y'agaciro muri Congo, bakaganira no kuri FDLR n'ibindi. ngira ngo ni ibyo ngibyo bashobora kuzaganira. Turaza kubishaka, abakunzi bacu batwumva nituza kubibona dushobora kongera kubikora n'indi nkuru. Mushakamba ni uko bimeze, urabibona ute? Uyu muzungu uramubona ute? Kuba yarabashije yego harimo kuri kwinshi, yego, kandi twizere ko abazungu bumvishe, yego, nubwo bigiza nka n'ababizi, yego, buriya bibaye byiza bikavugwa n'uyu munyamahanga mwene wabo, yego, byumvikana kurusha uko twebwe twabivuga. yego, ntacyo Makenga yavuze kitari ukuri, yego, kandi mu byo yavuze byose, yego, ntaho yirariye, yego, yavuze ukuri guhari atiyemeye, kandi avuze ibiri kuri tere. yego, ndumva ari aho ibitekerezo byanjye ari aho byarangirira kuri iyi nkuru. urakoze cyane. cyangwa twagana ku musozo. Yego, reka tugane ku musozo, ariko turarikira abakunzi bacu ko mu makuru y'ubutani turamuka tubonye kiriya kiganiro gikurikiraho tuzakibagezaho Mushakamba. yego, ubwo turagishaka. Tubibutse ko twaganiriye ku ngingo zigera kuri enye. SADC yahagaritse DRC itegeka ko itangira gutaha. ubwo niba abasirikare bari mu butumwa, bariya bari mu butumwa bwa SADC, babwita bwa SADC, ariko ni ibihugu bitatu mu bigize SADC, ibihugu birimo Tanzania, ibihugu birimo Afurika y'Epfo na Malawi. ubutumwa bwabo bukaba burangiye, bagomba gutaha. indi ngingo twaganiriye kuba M23 yakoresheje inama ku Ijwi, ku kirwa cy'Ijwi, inarushaho gusatira umujyi wa Pinga muri Walikale. ikirwa cy'Ijwi kiri mu kiyaga cya Kivu hariya. indi ngingo twaganiriyeho, twavuze ko M23 itarahabwa ubutumire bw'ibiganiro bya Rwanda biteganyijwe ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatatu 2025, ni kuwa kabiri w'icyumweru gitaha. dusoreje ku kiganiro cya General Sultan Makenga, ikiganiro yagiranye ejo n'umubirigi witwa Alain de Stexe, aho baganiye ku buzima bwa Congo. yego, turabashimiye rero abari badukurikiye, murakoze cyane kudukurikira. abasha ntimwibagirwe gukanda subscribe, kandwa rimwe, kandi abadukurikira mwese ntimwibagirwe gukanda like, kandwa rimwe kuri buri kiganiro. munakande share ibiganiro byacu, mujye mubisangiza inshuti zanyu, munatwandikire mubinyujije muri konti. umugoroba mwiza rero kuri mwese, umugoroba mwiza Mushakamba. yari Sentama, mikoro ni yawe Mushakamba. urakoze cyane bwana Sentama. bari badukurikiye bose turabashimiye aho bari hagiye hatandukanye mu mpande zitandukanye z'isi. Imana ikomeze ibarinde kandi bahe umugisha, turabakunda cyane.